Ubwo uribaza, umugore wawe urabizi afite phone ya gatushe iriya ntoya, kandi uzi ko nta kazi agira. Ariko nshimira umuntu wayimuguriye, aba afite touch. Ubwo nanjye, ubwo abantu bayimuguriye, nanjye bamfashe mbone phone. Hari Urumva? umuvandimwe wayimuguriye, ndamusuhuje cyane, yayirimbishe. Urumva? Ariko se reka Urukundo. nkubwire, basi iyo umbwiza ukuri kariwe ntabwo byari gutuma biba Hanze. byiza. Bimeze bite se? Ni iki ni? Ariko nta sister yanjye. Mbese murifashe, murangambanye. Oya nawe, oya nawe. Murangambanye. Yari kubahuza. None se kumuza nawe byari ngombwa yuko ubanza ukamubwira, nanjye ukambwira? Iyo ubanza ukatubwiza ukuri. Oya, nahoze mwandikiye SMS. Ese yabyo Oya, ntabwo ari arabizi, sawa. ariko. Baby, urabizi ndakubaha pe, ndakubaha. Ariko njye ibyo ntubimbwire. Sibyo? Gusuza kanezere kumeze neza uri hose mu kihe gihe gitandukanye, Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru. Of course nitwa Cheketu Chekechoa isi akaneza, ukina n'abana, ukina n'abanyina, usura abatandukanye mu bice bigiye bitandukanye, asibanganya inkuta, asenya, atanga isanamitima ku bamukuke. Grrrr, uramamagaye ni Kigali News 250 kuri kamera zacu. Hari ikintu ngiye kuvuga ariko hari umuntu wambujije. Byebare nyabo. Cyekiriwe. Aha turi mu Rwanda, ntabwo turi Uganda. Amahoro y'Imana bane nawe. Kuri twese. Meze neza. Byameze. Ni iby'agaciro kwakira bwa mbere kuri Kigali News 250, ariko ni mu rugo. Ni ukubera impamvu n'ibigeragezo nibyo nacagamo kugira ngo wenda akazi kanjye kadakomeza kugenda neza, ariko ntitwigera tunanirwa kereka twigirishije. Tugomba kugakora kugira ngo dukorere abafana bacu bigende neza. Umeze neza? Byameze neza cyane, ndashima Imana. Ndakubona mu maso yawe utishimye nk'uko nkuzi, ariko hari umuntu wavuze ngo niko zubakwa. Njye ndishimye ariko. Yego. Njye Uranyuzwe? ndishimye. Orega mu buzima ntabwo ari uko, ntabwo biba ngombwa yuko ngo ugende wereka abantu bose yuko ubabaye. Biba ngombwa yuko usenga Imana ikaguha imbaraga zo kugira ngo nihajya n'umuntu muhura ntagusomemo ijambo ngo urababaye cyangwa ufite ibiguhangayikishije, yagahora umwenyura tu. Okay. Burya ikintu cya mbere, bajya bavuga ngo kwereka buri wese ko ubabaye si cyo gisubizo, ahubwo mwereka ko wishimye, nanone agahinda kawe gatore Uwiteka niwe uzaba igisubizo cy'ibyo unyuramo cyangwa cy'ibyo ubuzima bwawe n'iterambere ryawe. Cyane. Turakwakiriye. Ndabashimira. Abadukurikiye baragukunda cyane. Abarundi kwanza reka mbasuhuze, nsuhuze n'Abanyarwanda. Impamvu mvuze ngo Abarundi, hari Abarundi badukurikira bari i Burundi, hari n'abari muri Canada, hari n'abari mu Busuwisi, abari mu gushaka akazi muri Saudi Arabia, muri Oman, n'abari muri Amerika. Turabasuhuje cyane mwese. Njya mbabona benshi barampamagara, benshi turaganira, baragukunda cyane, ni iby'agaciro. Yeah, nanjye ndabakunda. Amakuru y'umwana? Yaba umwana ameze neza. Reka mpere ku mwana wenda mbere ko tujya ku bindi. Gusa okay, uje bwije ariko kuri kamera barakubona neza. Ariko abadukorera ni abafana bacu, nibajya babona n'amashusho atasa neza bati se kuno munsi ntabwo bisa neza. Babyihanganire. Bajye no muri commentaire bigende neza. Ariko mfitiye kameramani bamwita Fisi, ni ikosa atashaka gukora ko amashusho yasa nabi. Ndizera ko ameze neza. Mutere agatebe aho muri hose, amadarapo muyazamure, hanyuma mutugire inama. Hambere ahangaha reka tugaruke ku mateka ya Manzi, Prophète Manzi Sadunda. Ariko njye narimukuyeho, kandi impamvu zo ngo narimukuyeho nawe ninza kubikubwira uraza kumbwira ko nawe warimukuyeho kubera impamvu. Ariko tugaruke ku mateka ye nyuma y'uko wari ahandi, ukaza mu Rwanda, ukaza kumureba, ukazana n'umwana, ukagenda neza. Mu murenge barambonye, inshuti n'abavandimwe. Dusuhuze abantu bari Rwamagana, Kayonza, Kiramuruzi, Nyagatare, mwese turabasuhuje, n'abandi bose bari mu mujyi wa Kigali, abantu bo mu Biryogo kuri 40, mwese turabasuhuje. Twe turi mu murenge, ibintu bigenda neza. Tusubize amaso inyuma ku mateka ya Manzi Sadunda, ibyo yanyuzemo. Birakwiye ko aka kanya yahita kubera undi muntu utari mwiza? Bitewe n'uko mbere amakuru yo namenye mbere tutarabana, narongera kugaruka ngo nongere mbe umugore we. Ubuzima yaciyemo mbere n'ubuzima yaciyemo ubu ngubu arimo gucamo ubu ngubu binyereka yuko nta tandukaniro y'ibyabagamo mbere n'ibyo arimo kunyuramo ubu ngubu. Yego, nubwo mvuze ngo nta tandukaniro. Mbere uribuka yuko numvise ko yigeze kuba umutinganyi, ubu ntabwo ari mu Nabaga ndi butinganyi. kumwe nawe cyane ahantu hose, barabyibuka amateka ya Ruhurura. Nanamushimira aho ari hose, Manzi Sadunda cyangwa Porofete Manzi, kuba yaributse kujya gusengera ahantu Ruhurura yari irimo amazi menshi cyane ndende, akajya kuhasengera yibuka amateka y'ibyabaye. Dukomeze, nta kibazo. Yeah, ubwo urumva rero wenda ubu ngubu ho ukuntu ameze, nanjye ntabwo ndabyakira. Gusa nyine kuko ari umugabo wanjye, nubwo tutameranye neza, aza ahomba nkamwirukana gutya, ugasanga duhora tumeze gutya, ko ntabwo bikuraho ko ari umugabo wanjye. Njyewe nabonye amavideo mukora, mbona bimeze nk'ibya Gatereranzamba kwa nyina wa Nzamba. Uwo mugani barawuza Abanyarwanda, wenda twabigarukamo nk'uko hari abantu bavuga ngo uri igishegabo, bavuga ati madamu ntabwo ukwiye kwitwara kuriya. Hari uburyo wakitingamo, ariko hari impamvu. Ariko birakwiye ko Sadunda wambaraga ibirere, wambaraga imifuka, wambaraga kora, wambaraga ibibuno by'abakobwa bya bindi bishyiraho, Sadunda aba ari umutinganyi, akava mu butinganyi akajya mu nzira y'Uwiteka ushobora byose, akajya mu nzira nziza. Birakwiye ko aka kanya Manzi Sadunda yafata umusatsi we cyangwa ubwanwa bwe akihindura wa mukomedi wo muri nimba ari muri Nigeria, Kingwendo, nimba ari Kingwendo, nimba ari Ruburi n'abandi n'abandi, urabazi n'abandi benshi bagiye batandukanye, kandi ari umukozi w'Imana. Turahuza gute umukozi w'Imana na Ruburi wo mu Rwanda, Manzi Sadunda Prophète? Kugeza kuri izi saha njye nta gisubizo nakubonera, kuko ajya kubikora ntabwo yabanje kumpamagara. Mbese uko wamubonye nanjye niko namubonye. Sinzi impamvu yabimuteye, kereka wari uhibereye akakubwira ati buriya Isiyaka kugira ngo ibintu bigende kuriya hari impamvu yatumye biba. Shangiye kuvuga ngo ngiye kumusubiza aho ngaho ho, gusa ntabwo namwaka izina rya Profete kuko ajya kurihabwa nari mari. Kuko nta nubwo ari wowe warimuhaye. Sinjye warimuhaye, gusa rihabwa icyo gihe nari mari. Yego, Ariko nabibonye mu rusengero. Sinjye wari rimuhaye. Kirazira kwaka ikintu umuntu utigeze umuha. Aka kanya none byakora n'uburyo ameze arimo kwakitingamo, yambaraga kositimu, yambaraga veste, ubu ngubu ku gashati, ku gapantaro kameze neza, ku dukweto tumeze neza, ariko mu mutwe wapi. Aka kanya ajya imbere y'abakirisitu agatanga ikigwa. Tunabihuze kuko na Perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze ngo hari abagiye ngo gusengera ahantu ngo ku butaka bw'ubukene. Ubwo baba bakene ku giti cyabo, twebwe turakize, dukize mu mitima, dukize kuri roho. Birakwiye ko yajya imbere y'abantu akajya kwigisha ijambo ry'Imana ameze kuriya? Mbo Bazamura mikoro twumve ibibazo neza. byose urimo kumbaza Ndagira nkubaza biragoye. utubazo turi aho nyine, urihangana dusubize. Urumva nimba wenda hari abakobwa bakora ka kazi ko kwicuruza, urumva biragoye kuba wowe ukishijwe byatari ku buryo wagenda ukababwiriza, ariko babonye umuntu usa nawe, sinzi wenda ngo ndi kumushyigikira by'uriya musatsi afite, ariko barangiye ku bwanjye ntekereza yuko umuntu afashwa bitewe n'uko wowe akubona. Nimba ngewe Manzi ndamukunze atabyisiga, atari umutinganyi, aza kujya mu butinganyi, ngomeza ndamukunda, aza kubivamo, ngomeza ndamukunda, then aza kuba mu porofete, ngomeza ndamukunda, ariko aho byaje kurangira yateye teinture mu mutwe. Urumva kuri njyewe hari inkomanga nagize, ariko wasanga hari abamwumva bakumva ibyo avuga n'ibyo yakoze bakamushyigikira. Bakamushyigikira. Kuko abantu bose ntabwo tugira imitima imwe. Ari nk'aho yajya kwigisha bakamutera amabuye, hari n'aho yajya kwigisha bakamuha ikaze. Ese nk'umugore we, nanjye urabizi ko ndi umupapa, ndubatse. Ejo bundi nizizaga isabukuru y'imyaka 17 mbanye, maze mbana na madamu. Birakwiye ko umugabo yafata umwanzuro? Mwagiye mu murenge murasezerana, ibyo mwasezeranye ndabyibuka, mwasezeranye ivangamutungo risesuye kandi mwarabyemeranyijwe. Hari n'amabwiriza gitifu cy'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo, ari naho twicaye, yababwiye akabaganiriza. Yaba yarakubwiye ati mugore wanjye wenda ndumva nshaka gushyira wenda utuntu n'utu mu mutwe kubera impamvu izi n'izi n'izi n'izi, ariko yaba yarabikubwiye ntago mu mujinya w'amavideo ndimo Oya, ndabona wabyakitingamo atari Impamvu atigeze abimbwira, nizere ko nawe urumva yabishyizemo nari mu rugo. Urabizi yuko urugo rwanjye muri ino minsi nari kumwe n'umugabo wanjye, urugo rwanjye nabaye. Ndushyize nakiri mu rugo rwanjye. Muri make, urumva iyo nza kuba ndi kumwe n'umugabo wanjye, ntago biriya yari kubikora, kuko n'igihe twari tumanye ntabyo yigeze akora. Ahubwo kubera ko tutari turi kumwe, bishoboke yuko yabuze umuntu umugira inama. Ntabwo yari kwifata ngo amamagare atire madamu, cyane cyane yuko njye nta na phone mfite. Ntabwo yari kwifata ngo amamagare. Niyabona n'aho amamagara ngo ugiye gushyiramo teinture, arabizi ko njye ntabyo nari kumukorera. Ahubwo we, kuko yari wenyine mu rugo, nta mwana, nta mugore, nta ki, yifatira uwo mwanzuro nyine ari ku giti cye. Ubu ari hehe? Inde? Umugabo wawe. Hari aho twabaga. Arabana aho mwabaga ni hari? Ni mu rugo rwanjye. Umwana. Nawe uyu mwana ari kwa nyirakuru. Umwana wanyu ni mwiza cyane, nanamusuje ari hose nabona iki kiganiro. Ni mushiti wanjye, ndamukumbuye, ashe nk'amezi agera muri 6 namubona. Yazamubona. Ndamukumbuye, ari kwa nyirakuru. Mujya muvuga kuri telefoni? Prophète Manzi? Prophète Manzi ntabwo duheruka kuvugana. Ejo bundi duheruka ku telefone ya murumuna wanjye, yari avuye mu kazi, ndamubaza ati, wundi "Se hari nzi. amayinite ufite?" Ndamuzi. Arambwira ati yego. Nari nje kumubaza, hari utuntu nashaka, hari akabazo nashaka kumubaza, nubwo kunyitaho nabyo byabaye ikibazo. Yeah. Dusanisha ubuzima none ubayemo nk'umugore w'umugabo, ukaba ucumbitse uri wenyine. Hari ibindi bigeragezo biba. Ushobora kuba uba mu gipangu kirimo abasore cyangwa n'abagabo badafite abagore, akaba ati: "Eh, harimo icyuki." Ndagira ngo mpanga nyine kwa n'ubuzima abayemo butari bwiza mu bwati n'iki n'iki n'iki. Ubuzima ubayemo, ubayeho ute noneho aka kanya? Urimo uranyura mu bihe bigeragezo? Ibigeragezo byo ni byinshi, kuko urumva n'ubuzima ndimo ntabwo ari ubwo nagakwiye kuba ndimo. Urumva nagakwiye kuba ndi kumwe n'umugabo wanjye, twaburara tukabara turi kumwe, twarya tugasangira, ariko ubu ngubu urumva ndacumbitse. Umurumuna wanjye ashatse n'isaha yambwira ati: "Mva wa mukobwa we, nta ngo ebyiri zihahira, nta rugo rumwe rutunga ingo ebyiri." Ubana na murumuna wawe? Yambana na murumuna wanjye. Ibibazo byo mfite ni byinshi. Hari ukuba ubuzima ndimo atari ubwanjye, ubukene, kuko urumva kuba nta kazi mfite, murumuna wanjye abyuka agenda, ubwo ni njyewe usigara mu rugo. Nibyo byonyine no kubona n'isabune, kuko murumuna wanjye yarambwiye ati: "Nzagufasha, urabizi ko uri umuvandimwe, ariko nanjye amafaranga mpembwa ntago aza ku kwezi, ntago najya mbona ibintu bimwe na bimwe," kuko hari n'igihe tunaburara, hari n'igihe tunabwirirwa nta posho yasize, hari n'igihe nkaraba nta sabune, hari igihe mbese biba ari ibibazo birebire. Ibibazo byo ntabwo byabura, biba ari byinshi cyane. So aka kanya, Manzi Sadunda Prophète, aka kanya umubonye gashiduka wenda mwicaranye hano, wamubwira iki? Ya, icya mbere cyo hari saga yabaye bwa mbere. Hari saga yabaye bwa mbere, hari ahantu aheruka kunsanga gasi byagenda neza. Urumva ari kunshinja ibintu bigiye bitandukanye. Ubu ngubu mubonye, ikintu cya mbere nakora ni ukumusaba imbabazi, ariko bitewe n'uko yaza nawe. Ya, hari ibintu byabaye. Cyo koza ikintu cya mbere nabanza kumubaza ni impamvu anshinja ubusambanyi kandi atarigeze ambona nsambana. Ariko Kuko ikintu cyose iyo ambonye nta kindi ansomamo bishop. Ariko twabona twamufatamo nk'ikimwaro, urumva, cyangwa nk'igisebo, uburyo ashaka kugusebya kugira ngo wenda agukange: "Umugore wanjye uri umusambanyi," kugira ngo ati: "Garuka basi birangire," kuko ngenda kuzi, sinkuzi se? Turaziranye cyane, nubwo batakubona hano turaziranye cyane. Tujya turavugana na Manzi, tujya tunavugana. Nakunze kuvuga ko hari imbogamizi zigera zituma batabona ibiganiro nk'uko bajyaga babibona ahandi mbikora. Wenda ni urwitwazo, reka tumwihorere. Urumva aka kanya mwicaranye, umubonye, wakwiye ko mwicarana mukaganira, cyangwa ntabwo uramwumva neza kuko wagarutse ku kibazo cy'umutwe, amubwira ati: "Singushaka umeze gutyo"? Erega mu gihe atarumva yuko nari umusambanyi, mu gihe atarampa agaciro nk'aho ndi umugore, akumva yuko ndi ikindi kintu, biragoye cyane kumva kwicarana nawe ngo tuganire neza. Gusa nyine mu gihe azampa agaciro, akumva n'ibyo musaba, nta kabuza kwicarana nawe ntacyo bitwaye. Kujya gufatamo umusambanyi. Nyine ni wa mugabo Bishop, kuri we mu mutwe hahoramo wa mugabo Bishop, hahoramo wa mugabo Okay, nta Bishop. kibazo. Turimo hari akantu buriya nagucenzemo, hari agatego naguteze, ariko biraza kugenda neza. Ariko nanone ntabwo dushobora kwirengagiza kuba wanyuze kuri ino mihanda, kuri zino mbuga nkoranyambaga. Hari Olive yarabyaye, baramuzi kuri YouTube channel Kigali nibuze 25. Muhoza Akaganga yarabyaye. Wenda ubu ngubu byagenze ukundi, ntabwo wenda bameranye fresh, ariko bibaho mu ngo nk'uko nawe bimeze. Reka twifurize umwana wa Muhoza isabukuru nziza y'amavuko. Muri kino kiganiro n'iby'amahirwe yujuje umwaka ageze ku isi y'abazima. Isabukuru nziza aho ari hose hagiye hatandukanye. Ntabwo tuba ko twamuririmbira gusa, Imana ikomeze mukuze mu mahoro. Abari abadukurikiranye bakomeza kumubaza ngo kuki utazana Kaganga na Muhoza mu kiganiro ngo tumenye ngo bimeze bite. Amakuru nabaha ni uko Kaganga, Muhoza wa Kaganga, atazigera yongera agaragara ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kubera baravuga ngo niko zubakwa. Nakubwiye ko niko nizize imyaka 11 mbana n'umugore. Wenda kwihangana kwanjye kurashoboka, sibyo? Gutuza birashoboka, ariko hari abadatuza, tubyumvikaneho. Hari amafuti umugabo cyangwa n'umugore, ariko nyamuna rwose dukwiye kubana mu mahoro, dukwiye kubana mu mahoro, tukabana muri paradizo, tugashyira hamwe. Nta kiryohera umugabo nko gutaha atashye mu rugo rwe asanga abana mu rugo. Nta kiryoha nk'umugore gutaha wenda agahura mu rugo n'umugabo we n'abana be: "Mama wirute, papa wirute, byagenze gute, gahunda zose bimeze bite?" Urumva ki aba ari ibyo agaciro bigiye bitandukanye. So aya masaha n'uyu munota wenda mufite surprise. Igenda itese kandi. Ariko nanone Surprise rero. Ntago nataruka no kubaje ngo amakuru ya muramukazi wawe. Ibintu bya surprise urabizi ko atari sawa. Ese mu gihe sinshaka kuguha impano, ntabwo iyi impano nawe se twabanye nabi? Zimaye urabona wagira ngo kongeze urugo, ajya rero ubwo noneho None se Manzi sa ntabwo umva Manzi ntiyapfuye? Mbabarira Umva, sha. Namubaye hafi. Ibyo reka ubwire isi yareba. Nk'ubu uri umugabo, wenda wowe hari uko wemera ibintu, hari n'uko ubyumva, ugasanga umugore wawe nta mpano wamuhaye. Okay, urabona madamu wawe wenda dusuppose afite, ubwo uribaza umugore wawe, urabizi afite phone ya gatushe iriya ntoya, kandi uzi koko nta kazi agira. Ariko nshimira umuntu wayimuguriye, aba afite touch. Ubwo nanjye, ubwo abantu bayimugura nanjye bamfashe mbone phone. Hari Urumva? umuvandimwe wayimuguriye, ndamusuhuje cyane, yayirimbishe. Urumva? Ugasanga urabizi ko umuryango wenda hari ukuzi uko umuryango we n'ukuzi mbese, urumva nta wundi muntu wabona wamuha phone, ugasanga afite phone isiya iruta n'iyo ufite wowe. Ugasanga basi iri guhagurukira muri miliyoni direct, umutwe hazamo ikihe kintu? Yayikuye he? Yayikuye he? Indi yayimuhaye? Nta kazi ugira. Yayimuhaye mu buhe buryo? Na famille yawe ida ndabizi yuko ntawakikura miliyoni aho kugira ngo yewe ngo ugure phone, mbega ugashinga business. Reka bati ukora iki? Ukora Ni akazi iki, ufite? ugagake. Fata Nawe ushake ibaze ubuzima. rero iyo shusho nayo iri mu maso yawe, ukumva ngo umugabo wanjye yabaye ni n'icya Bishop sindagikira. Ahita ahashya. Amafaranga narayakuye, yarayamaye ndi kumuvuza. Ahita ahashya. Noneho neza divorce noneho yahita yandika burundu, akakambwira ati: "Rero mbonye ko ukunda iby'isi." Kuko ubu ngubu ni mu Jya mategeko. ukandika. Ariko nihanganisha umujyama wanjye, ndamuzi yitwa Bobo, asigaye acuruza imyenda. Bibaho, cameraman arimo araseka, fisi arimo araseka. Bibaho. Bobo yashatse umugore wabyanye na Theo bose babireba. Yesu Kirisito! Urumva, amaze kumushaka babana neza, mva show zigenda neza nuko buraba abakurikirwa mwabibonye. Umugore asigaye yirirwa ku mbuga nkoranyambaga arimo gusebya umugabo. Aka kanya umugabo yari afite imodoka ya Kikume, arayigurisha ivatiri, agura kamera, agura na mikoro kugira ngo abone ibizatungurwa n'ibiki. Umugore nyuma y'aho nawe bigenda kundi arimo arirwa amusebye. Ntitubasebye abo twabyaranye nabo cyangwa abo twagiranye ibihe byiza. Uzi ibyishimo biba mu buriri uri kumwe n'umugore wawe murimo muraganira? Abakurikiye amateka ya Nuza Jacques na Rose mwabibonye, Adamu na Eva ni byinshi. Ntabwo bikwiriye kuza bavuga ubuzima bwawe. Nshimire n'umuvandimwe wambwiye ati: "Saka Manager, yego ufite isabukuru n'umugore wawe y'imyaka 11 mumaranye, ntabwo nkeneye ko ubizana ku mbuga nkoranyambaga." Ntabwo ari byiza gufata abana bawe ngo umugore ngo bya warakoze iki. Ni byiza, ejo n'ejo bundi Fatuma yakatagwa n'abandi banyamakuru, abanyamakuru kanya rero yo gusa ntabwo wasabye imbabazi za hehe, z'uburyarya, z'ubugoryi, z'ubupfumbafu. Aba reka tunabyiwe, ibyo tuzanabivugaho. Icyo nifuza muri kino kiganiro, ndifuza ko wasubira n'umugabo wawe. Nanjye Manzi muzi ibintu nabyishimiye. bibiri. Ikintu muziho kimwe ni umuntu wivumbura, kandi ikintu cya kabiri muziho cyiza ni umuntu ushobora kwicaza ukamuturisha agakumva. Erega icyo si cyo kibazo. Ubundi ikibazo nagakwiye kuba naragiye no mu rugo, ariko hari ukuntu umugabo yanga kukumva, hari ukuntu umugabo yanga kukumva bitewe n'ibyo afite ku mutwe. Nibyo bamushyizemo. N'ibyo bamushyizemo. Yego. Urumva ibintu afite mu mutwe biragoye yuko nasubira mu rugo afite umusatsi Aka umeze kanya kuriya. Yego, nasi umusatsi ni umutima, ni Uyu musatsi ibitekerezo. ntabwo ari umutima, ariko hari ukundi kuntu umuntu akugaragariza. Gusa kuvuga Basi iyo nkundana nawe cyangwa afite uburyo afite, yaranyeretse ko akunda umusatsi wo gutereka akashyiramo na dread. Ubu ugiye kuvuga ngo yakunze umusatsi kurenza umugore? Aya ntabwo ariko mvuze. Kuki atawushyizeho mukiri kumwe? Nabyo tubyibaze. Yawushyizeho yaragiye? Umusatsi yawushyizeho naragiye. Biriya bintu yabishyize mu mutwe naragiye, ntabwo yabishyizeho ndi mu rugo. Ariko nanone ikindi, sister wanjye, tuvugishijwe, mwapfuye. Hari ikiganiro mwakoze ahantu nakoraga. N'abadukurikiye bari hano, mujye mukomeza mukore subscribe aho nakoraga. Reka nahavuge, kuri Kigali Trend mukore subscribe, no kuri Dream TV mukore subscribe, no kuri Ishyaka TV 550 mukore subscribe, hanyuma bigende neza. Niho nakoraga, nabonye muri telefone umuntu yaraguhamagaye muhita mubipfa. Turasa nk'abasoza, musa nk'aho mubipfa. Kubera iki telefone yaguhamagaye umuntu runaka? Ese byari bikwiye kuba yakivumbura atazi uwo ari we? Oya, uwo ari we yari amuzi. Ahubwo ikibazo cyabaye cy'uko iyo nimero nanze kuyitabira mu kiganiro, nicyo cyatumye abyanga. Nicyo cyatumye Uraza yivumbura. Kunyemerera surprise nyizane. Cameraman, uraza kumfasha ufungure aho hantu, uraza kumfasha Ibintu ufungure aho bya hantu. surprise se kandi. Wenda gato ahantu turi batwihanganire, hari ukuntu bishobora guhita bigenda ukundi kuntu bitewe na. Dushimire abadukurikiye bari hano. Turi i Nyamirambo munsi ya Sitade Mumena. Umuntu ugiye kujya kuri stade ni ku cyapa cya 393, ugahita umanuka ibumoso, ni aho ngaho. Ni ahantu hameze neza cyane, serivisi zabo ni fresh, bakwakirana urugwiro. Reka tubamamarize kuko aya madive twiciyemo ni ahantu heza. Aha ngaha haza n'abanyamakuru bagiye batandukanye, abanyamakuru bo mu Rwanda barimo barabibona ahantu twicaye, banahamenye. So cameraman araza gufungura umuryango, umuntu ugiye kuza rwose yinjire fresh. Anzaniye impano, sinzi nimba ari anniversaire wagize, cyangwa biza kugenda ukundi kuntu. Sister, so impano yawe uno munsi cyangwa surprise ndayigufitiye. Sinzi nimba Nditeguye, nta uno munsi ari isabukuru yawe y'amavuko, sinzi impamvu Isaka Manager ari icyo yagukorera Mbabaje, gitandukanye. bidatuma Okay, cameraman na bwira umuntu ufite impano yanjye aze tumushyira kuri kamera. Ariko se reka Urukundo. nkubwire, basi iyo umbwiza ukuri kariwe ntabwo byari gutuma biba Hanze. byiza. Bimeze bite se? Ni iki ni? Ariko nta sister yanjye. Mbese murifashe, murangambanye. Oya nawe, oya nawe. Murangambanye. Yari kubahuza. None se kumuza nawe byari ngombwa yuko ubanza ukamubwira, nanjye ukambwira? Iyo ubanza ukatubwiza ukuri. Oya, nahoze mwandikiye SMS. Ese yabyo Oya, ntabwo ari arabizi, sawa. ariko. Baby, urabizi ndakubaha pe, ndakubaha. Ariko njye ibyo ntubimbwire. Sibyo? Njye ibyo uvuga njye ntubimbwire Ndabizi pe. ni surprise, ndabyemera. Ese surprise Si y'ibiki? Hari surprise, keke nkuzaniye? surprise. Njye nta keke nkuzaniye. Surprise igomba gukurikira. Surprise se ni Basi, iyi? basi. Kereka niba mwayipanganye mwe. Mwana namukumbuye, bro. Mwana Ukuntu asa umugisha. na kaye. Urakona. Urabizi ko nkubaha. Isi Nyine, yacu. Amaherena. Arabizi kugira ngo mbanze Ni nicare nawe n'amaherena. tuganire, numve nuje. Hasi ubundi reka Numve mbabazi. nuje. Ah, buretse. Hobera Ari uko umukunzi wawe, azaza hobera yambaye umugabo, oya, buretse. imisatsi yayihinduye. Barimo nakumburanye disi we. Mfite aho namusuhuriza Cyangwa njye hatari mbikore. ahangaha. Reka njye mbikore. Mfite aho namusuhuriza hatari ahangaha. Habaye ni iki? Nyuma ya kamera namusuhuza. Nacyo nicyo. Ntibyoroshye. Sinzi nimunyumva neza. Icoco nico. Ahubwo bibaye byiza Ngo icoco nico. Kuba wantumyeho. Ariko njye ndashaka Ese reka Niyo nkubaze. mpamvu nabikoze. Reka tureke ibyo bintu byose. Ntabwo ari ngombwa kwirwa mwirushye. Icyo namubwiye arakizi, sibyo? Njye ntabwo nyizi. Icyo namubwiye arakizi. Namaze kugenda njye bukizi. Nese uragiye. Nese niko Nta mugisha uzanye hano. Oya, ikibazo ntabwo ari umugisha. Nese naramubyaye. Wigeze wumva mbyara mugisha? Njye nabyaye mugisha ku buryo nzana nawe hano. Ahubwo nyine ikintu kiriho. Oya. Oya, umva. Hey. Usaba imbabazi. Nsaba imbabazi ndetse. Ese naramubyaye. Nyine uzi kuvuga ngo nta mugisha nzane hano, naramubyaye. Nyine njye nabyaye mugisha. Ku buryo uvuga ngo Twatega tujye kureba manu wa. Oya mani ikiwe. Ase siya. Oya, mani. Siya basi mbabaye. Oya. Ngwino rero. Siya kabwira.